Muraho neza ngira ngo nkuko nabiberekaga ko kuri iki gihingwa cya kerdobef uko bitandukanye bitewe n'amoko agiye atandukanye ngira ngo izi mbuto murazibona n'izi mu mwanya nje nkabereka iki kikaba ari igiti kimaze imyaka itatu kibanguriye ngira ngo birigaragaze ngira ngo mubonye n'izi mbuto benshi bagendaga bambaza batitse koko zibasha kwera zitarwaye abashaka kureba uko zivurwa mujye kuri YouTube channel mu mazina yanjye ngabo nzima ali al ebyiri na y murabona ha makuru y'uburyo bivurwa ukabona bakeneye kumenya batise koko nta burwayi bifite ndagira ngo mbamare impungenge nta burwayi bifite n'inzima nta nyo zirimo iyo bivuye bibasha gukira ngira ngo murabibona kandi kiraryoshye cyane nimucyo rero tubigire umuhigo bamutwara sibo bigira umuhigo mu masibo yanyu mu midugudu unyonga igara abwira abanyonzi bagenzi be bino bintu tubigira ibyacu izi mbuto zongere zigaruke ne kuzajya nzirya njyenyine namwe mujye muzito bo ikindi nongera gusaba abafite bino biti nyabureka mubagire inama zo kutabitema hari uburyo bwo kubivura nimujye kuri iryo zina ryanjye murebeho murabonaho video ibere ku buryo babivura okay nakababwiye ngo muryoherwe ariko ntituri kumwe nimwihangane nge ndazirya abagifite ibyo biti rero nimubyiteho bivurwe kandi n'abashaka ingemwe zabyo nabo bazanshake murakoze.